magingo aya ngaya Sadek Rimiri tuza bikomeye cyane ravuga yuko yashutswe n'igisirikare cya FARDC. Reka twongere tubasuze inshuti bavani mwese muduhema kubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye tugenda tubagezaho. Amoro y'Imana akomeza abane namwe muri gahunda murimo zitandukanye. Turi ku manywa yo kuri uyu wa kane, ni ku itariki ya 28 Werurwe 2024, aho tugiye kugaruka ku makuru agezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba mu mirwano ikomeye ikomeje guhuza koalisiyo ya FARDC igizwe n'ingabo z'u Burundi SADC, Wazalendo ndetse na Wagner Group, aho bahanganye na M23. Kuri ubu ngubu amarira yabaye menshi mu basirikare ba SADC, ni mu gihe kandi MONUSCO yamaze guta ibirindiro byayo. Abaturage bakaba batangiye kuyiha urw'amenyo, bakavuga ko za ngabo bari biringiye muri operasiyo yiswe Springbok ntacyo zizamara uretse guteza ibyago bikomeye. Ni mu gihe kandi mu minsi mike cyangwa se mu masaha make ari imbere mutatungurwa no kumva Wazalendo yatangiye kurasa ibirindiro cyangwa se ibaraks za MONUSCO zerereye mu bice bitandukanye, bitewe n'impamvu zikomeye bwano Mari Shukurani agiye kutubwira akatubwira uko bimeze. Ni mu gihe kandi mu bitari Goma ibintu bikaze cyane, abasirikare FARDC barunzeyo. Ni mu gihe kandi SADC yatangiye kwicuza ibi ndetse n'ibindi, nibyo bwano Mari Shukurani agiye kutubwira kuri ajya manywa. Bwano Mari Shukurani wiriwe neza? Yego, turi ku manywa yo kuri uyu wa kane, ni ku itariki ya 28 Werurwe 2024 i Kigali mu Rwanda. Ugeze ku isaha saa 7 z'amanywa, turagira ngo tubwire uko bimeze by'umwihariko ku birebana n'imirwano ikaze ikomeje kuba. Byifashe gute apureti n'izihe zigezweho? Bo, imirwano n'ibintu bidacyameze nabi cyane, by'umwihariko aho ingabo za SADC, ingabo za FARDC, ingabo iyi mitwe yitwaje intwaro ndetse n'abacancuro batandukanye bagaragaza kwiyemeza gukomeye cyane, gukomeza guhangana n'umutwe wa M23 ariko nawe ugakomeza kubabera ibamba. Ibyo rero byo ni ibintu ubona yuko byashyizwemo imbaraga, ngira ngo nari nabikubwiye guhera mu gitondo ko bashaka ngo gushyiramo imbaraga cyane. Gusa nanone amakuru ahari ni abasirikare bamaze kuba benshi, ni inkomere zikomeje kuba nyinshi mu mujyi wa Goma ku bitaro kuri Hopital Provincial. Hari rero amakuru arangije gukandagira y'abasirikare ba SADC barimo baranihira mu bitaro bya Goma, ariko bavuga yuko ngo igisirikare cya FARDC cyababeshye. Bigaragara neza ko rwose SADC nayo yatangiye gutinya urugamba, kandi isaha n'isaha dushobora kugenda twumva bamwe na bamwe nabo bafatwa bataye urugamba. Yego, bababeshye iki? Baravuga ko ngo bababeshye ubufasha ndetse ko nyine ngo intambara ishoboka ko bashobora kubafasha, kandi intambara ikaba yarangira bakagenda bababeshya imisozi sitarategike ngo bashobora guheramo none urugamba rukaba rugenda aho rubana niwe mu by'ukuri. Bwana Mari Shukurani, bivuze ko mu minsi mike twabona abasirikare ba SADC batanka kurya ingabo z'u Burundi zatashye n'amaguru? Bo, wenda biragoye aho ngaho twaba dukabije, ariko ni ibintu bishobora kuzajya bibaho ukajya kumva ukumva nk'umusirikare wa SADC yafatiwe mu ishyamba cyangwa mu mazi acitse urugamba cyangwa arambitse intwaro hasi. Yego, Bwana Mari Shukurani, nabo wabonye bamerewe gute? Wabonye bameze gute? Se biganjemo abari mu kigero cy'imyaka ingahe? Bo, ikigaragara aba basirikare ba SADC abenshi urabona yuko bakiri abasore, niko navuga, ariko abari mu bitaro biganjemo abasa nkaho bakuze, bajyaga bakorana ibikorwa byo kujya ku rugamba nyine kwerekana nkaho bagiye barwana intambara za kera, ngo bagira ngo naho n'ubundi bifashishwe kurwanya umutwe wa M23, ariko bikarangira bakubitswe inshuro, noneho rero akaba benshi rwose bakomeje gukomerekera ku rugamba. Yego, abo wabonye cyangwa se abo wabashije kumva niba mwana avuganye uratubwira ibyo mwaganiriye nabo mu cyigihugu? Bo, urebye nabone ni umuvandimwe wageze ku bitaro, nanjye ngerayo ngiye kumureba, noneho nyuma yo kumureba rero
nabashije kuvugana na bamwe mu bavuga ururimi rw'Igiswahili cyane cyane bo muri Tanzania mu buryo wenda butari bunyoroheye, ariko ikigaragara nyine barakubititse bikomeye cyane, kubera yuko harimo abasirikare benshi bafite ingingo nyinshi zitandukanye bagiye bacika nk'amaboko, amaguru, ndetse n'abandi bakaba baragiye bakomereka cyane cyane mu mutwe. Yego, kugeza ubu ngubu ukurikije uko wababonye, Imana nigire niramuka iboroheje, urabona bafite icyizere cyangwa batanga icyizere ko basubira ku rugamba, cyangwa bisa nabo bizamaze kubarangirana nabo urugamba rwababihi? Urebye umubare mwinshi rwose uri hano ku bitaro bya Goma n'abasirikare bashegeshwe, ku buryo gusubira ku rugamba ni ibintu bizagora. Ni ibintu bizagorana. Mu yandi makuru wampaye bwana Umar Shukrani, wambwiye uti mu minsi mike dushobora kumva ibaraks ya Monisco yarashweho n'abazarendo nyuma y'ibyakozwe na Monisco. Updates zigezweho nize kuri iyi nkuru. Bo, ngira ngo nimba wenda ukomeza kubibona, nta cyumweru kirimo gushira Monusco itagaragaje ku gupuringa cyangwa kuvana abasirikare babo mu bice bitandukanye. Bavuga yuko ngo bagiye kwitegura neza cyangwa bagiye gushyira imbaraga ahantu hamwe n'ahandi, ariko ibi ngibi ni ibintu bikomeza gushyira ibyago ku baturage cyane cyane baba bavuye, abandi rero nka Bazarendo ndetse na FARDC bakabibona nko guhereza inzira umutwe wa M23. Ibi rero nibyo biri gukomeza kurakaza Abazarendo, ku buryo bigaragara neza rwose ko isahani nshya ushobora kuzajya kumva ukumva bongeye kuraswaho n'Abazarendo, bitewe no gukomeza gushinjwa ko nyine bari inyuma y'intambara cyangwa se bari inyuma yo gutsindwa kwa FARDC. Yego, bari inyuma yo gutsindwa kwa FARDC. Mu by'ukuri kugeza ubu ngubu kuba biriya birindiro byari Kanyabayonga bitangazwa ko Monisco yamaze kubivamo, ndetse Abazarendo mu butumwa mpayo wambwiye uti bavuze bati Monisco ishobora kuba yabikoze ku bw'ubwoba, ndetse bamwe bakaba banavuga ko ari ubugambanyi bwakozwe. Ibi ngibi byo twabyitegaho iki mu gihe batari kumvikana ku byakozwe, kandi bari barihaye intego yo kuba barinda bimwe mu bice by'ingenzi, by'umwihariko dushimangiye kuri operasiyo yahawe izina rya Springbok. Nyine nibyo nanjye nakubwiraga, ibi ngibi byakomeje kurakaza yaba ari abaturage ndetse n'aba basirikare bafasha FARDC cyane cyane, ndetse n'izi nyeshyamba zo muri Wazarendo. Ibi ngibi kandi koko biragaragara neza yuko byafatwa nk'ubugambanyi, ugereranyije n'aka gace ukuntu isaha n'isaha koroshye kuba kafatwa cyangwa se kakinjirwamo n'umutwe wa M23, urumva kuri koalisiyo ni ibintu bibabasha. Yego, ni ibintu bibabaje. Ku birebana n'abaturage bimuwe n'imirwano, kuri ubu ngubu babayeho bate? Dore ko imibare mwatwoherereje, mwatubwiye ko basaga miliyoni 2,700,000 bamaze kwirunda i Goma bahunze mu bice bitandukanye, by'umwihariko ahitwa Mwibambiro, Sake ndetse n'Ubunkengero. Zaho ubuzima bwifashe gute kuri izi mpunzi zavanywe mu byabo n'imirwano? Bwana Umar Shukrani. Bo, ikigaragara ubuzima bwo buracyagoye, ubuzima buracyagoye, kuko ngira ngo nigeze kukubwira uburyo ibarura rimeze, aho byibura mu nkengero z'umujyi wa Goma muri izi nkambi ndetse n'abari mu mujyi indani, byibura abantu bagera ku 10 babarugwa yuko barara bapfuye. Ubwo rero urumva ubuzima bari kwicwa n'iki? Alo, baricwa n'iki? Bicwa n'inzara, bicwa n'indwara, bicwa n'ibibazo bindi bitandukanye n'ubundi bakomeza guhurira nabyo mu nkambi. Yego, kugeza ubu ngubu ku bijyanye n'urujya n'uruza byifashe gute i Goma? Ese ubuzima bwakomeje mu gihe n'ubundi navuga ko imirwano kenshi mu masaha ya mbere twavuganye numvaga n'urusaku rwumvikana nk'uko iyo wageragezaga kwerekeza telefoni mwa biriya bice biri kuberamo imirwano, ubundi ubu i Goma kazi kari gasanzwe kari gukorwa, cyangwa nabo basa nabo bamaze kuba bahaburwa n'ibiri kubera hari isake? Urebye ntago ubuzima bwahagarara burundu, kuko buriya abantu bababayeho mu buryo bwose kugira ngo babeho kandi batunzwe n'ibyo bakoze, ntago bavuga yuko byahagaze burundu. Gusa ni ibyago bikomeye cyane, n'ubundi bikomeje kuba, bikaba byaragabanuje, byaragabanuye. Icyo navuga nyine n'ibikorwa
byaragabanuye uko kwinjiza amafaranga byaragabanuye ibikorwa by'ubucuruzi n'ibindi bigaragara ko nyine ubuzima ari ubwo butahagaze burundu burundu ariko ku mpande zimwe na zimwe bwarahagaze abaturage nyine bafite imibereho igoye yego abaturage bafite imibereho igoye bwana Omar Shukrani kubirebana no kuba kurungu navuga ko territoire ya Masemu 23 ikomeje kwigaruramo ibice byinshi bitandukanye ni igiki FRDC kurungu byabiri gukora kugira ngo ibashe wenda kwisubiza ibi bice ndagira ngo utubwire imyiteguro iri gukorerwa igoma cyangwa se na deployment yabiri gukorwa yabi y'abasirikare yabi ibikoresho mu gihe sake navuga ko nayisumbirijwe ni igiki kidasanzwe FRDC kurungu birimo irakora bo ikigaragara gahunda n'ubundi zikomeje kubaho ni izisanzwe ni inshanzwe zo gukomeza kongera ingabo mu bice bitandukanye wenda biri kuberamo imirwano gukomeza kongera ibikoresho nubwo ibyinshi nanone bigaruka ubona yuko byashegeshwe amamashini ajya mu madaraje ndetse no muri maintenance ariko nyine nta kindi kidasanzwe kubera ko intambara nyine ni tekinike intambara kandi nanone ni ibikoresho ndetse n'umubare w'abasirikare urebye nta bidasanzwe bari gukora kubera yuko nkaramutse babikora abantu bagenda bakura emuventura mu bice bigaruriye yego kugeza ubu ngubu ku birebana n'ibikorwa ndetse n'ibiba bwana Omar Shukrani abaturage bo babibona gute se kugeza ubu ngubu ni nk'igihe kiri mu mitwe y'abaturage batuye mu mujyi wa Goma mu gihe hari bamwe bavuga bati nyamara isayeri yose intare zasarambwe mu gihe zashakira zakinjira muri uyu mujyi impumeko cyangwa se ibitekerezo abaturage bafite ku biri kuba magingo aya navuga ko bitandukanye n'ibyabaga mu minsi yashize abaturage baravuga iki bo ikigo abaturage barakomeza kugira ubwoba kuko urumva nimba izi ngabo za FARDC izi ngabo za FARDC zikomeza gukurwamo abasirikare bakomeza kwitwa ibice bikomeza gufatwa sake nubwo wenda bikomeje kugorana bitewe n'ibirindiro bikomeye bya FARDC ndetse na FARDC biri hariya ikomeje kwatakwa kandi ibyo ngibyo bigahereza uburenganzira umutwaro w'umuventura wako iramutse ihakontoroye burundu burundu byahita biyorohera gufata umujyi wa Goma urumva abaturage nabo bari mu bwoba bakisanisanya n'intambara yabagera ku mutwe cyangwa se bafatwa nyine muri rusange bakaba bahura n'akaga gakomeye k'intambara yego kugeza amagingo ibyo bikoresho biri gutangwa ngo bikore iki bo urumva nta kindi ni ugukomeza kugaba ibitero ndetse kandi bigakomeza nyine kwangiza abaturage mu bice bitandukanye yego biri guhabwa abarwanyi ba FDL nk'uko amakuru akomeje kugenda bivuga ese ubundi mu by'ukuri kuba MONUSCO yabahisemo gutera inkunga umutwe nawe umaze igihe kinini ugaragara ku rutonde rw'ibangamiye umutekano ndetse n'amahoro mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ibi birerekana iki ku butumwa bwari bwitezweho ko ahubwo bwakazanye ituze mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse bukabungabunga n'iryari rimaze kugerwaho bo icyo navuga mu ijambo rimwe ibi ngibi birerekana ko ibihugu mpuzamahanga ibihugu biri kure ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ndetse n'imiryango mpuzamahanga irimo kugira uruhare muri iyi ntambara yaba ari mu kurwanywa kwayo ndetse no gutuma itazarekera na rimwe ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo mu magambo make mbese ni ugutera ihungabana ry'umutekano mu burasirazuba bwa Congo yego bwana Omar Shukrani tugarutse ku makuru ari kuvugwa cyane kuri uyu mugoroba ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hari gusakara amakuru avuga ko cyangwa se n'ibyasakajwe na Lieutenant Colonel Njiki Kaiko Guillaume uyu ni umuvugizi w'ibikorwa bya guverineri mu ntara Kivu y'Amajyaruguru ku rwego rwa gisirikare ta dossier yatangaje ko kuri uyu munsi FARDC yakiriye bamwe mu barwanyi bayo mu Ventura yemeje kwitandukanya nayo mu by'ukuri kuri gwari ni ukwe kuri ibingi byatangajwe na Njiki Kaiko Guillaume bo hari abantu bakunda kuvuga wenda kenshi na kenshi bikunda kuvugwa mu rubyiruko ugasanga wenda ni nko gutebya cyangwa se gusetsa cyangwa se gutera imisingo niko navuga aho bavuga bati na foto nta cyabaye
uyu njike rero mu byavuga byose ndagira ngo mumenyeshe yuko nta evidence ifatika afite kubera yuko mu byo yatangaje amakuru ari kugenda avugwa n'umuntu yabari mu bitangazamakuru bitandukanye biravugwa yuko mu mafoto yerekanye ndetse n'ifoto imwe yerekanye ingabo z'u Rwanda za kera zigeze gushimutwa zishimutiwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyo nshaka kuvuga rero si ubwa mbere nawe amubwiye yuko uyu njike abeshya kandi akunda gushaka raporo nyine zinimba. Rero ibi ngibi ni ukwishakira akazi kuko rwose nta gihamya na kimwe kigaragaza yuko abo barwanyi ba M23 baba bishyize mu maboko ya FARDC. Yego, nk'abari igomba ibi byo mwabyakiriye gute? Urumva mu by'ukuri ni ibintu wenda ubona yuko bitari byanakwirakwira kuko nta n'imbaraga zabyo twigeze tubona cyangwa se nta murongo w'abasirikare twabonye wenda ugiye gufungwa mu buryo bugaragara ngo tubyerekanwe. Ikiriho rero ni ukubifata nk'ibisanzwe ni bya binyoma nyine bwa bya FARDC niko birimo birafatwa kubera yuko ibimenyetso byo rwose nta na kimwe cyerekanwa wenda gishobora kuba cyarengera ayo makuru batangaza igihe n'imburagiye. Yego, kugeza ubu ngubu mu makuru wampaye ndetse twagiye tunagarukaho cyane, kare wambwiye ko abo ku ruhande rwa FARDC cyangwa se koalisiyo ya FARDC uyu munsi yagize inkomere nyinshi. Update zigezweho ubu tuvugana n'izi kubirebana n'ingaruka zatewe n'imirwano navuga ko yabaye mu buryo budasanzwe, aho FARDC yashaka gufungura umuhanda ugana muri Sud Kivu ariko ukambwira ko urugamba rutayihiriye. Magingo yangaya nubwo ayindi mibare itaramenyekana si inkomere gusa kubera yuko hari n'abahasize ubuzima. Ku rugamba rw'uyu munsi rwose FARDC yakomeje gutakaza ku buryo no mu masaha y'umugoroba imodoka za ambulance, imodoka za gisirikare n'ubundi zari zikigenda kandi amakuru n'ubundi twakomezaga kubona ni uko mu bagenda harimo n'abakomeretse ndetse n'abasize ubuzima muri iyi mirwano kuko biranavugwa ko nyuma ya ziriya ndege mwabonye za MONUSCO zakomeje kugenda zizenguruka zitanga ibikoresho hari noneho n'imodoka zabo zari zirimo zigenda zikura imirambo mu bice bitandukanye n'ubundi byakomeje kuberamo imirwano uyu munsi. Yego, kuba imirwano yari imaze imyaka ibiri iri kuba ndetse n'imirwano ikomeye yanigeze gukara kurenza uko kuri ubu ngubu bimeze, MONUSCO kuri ubu ngubu ikaba aribwo yibutse kuza guha camfort FARDC yari yaravuze ko mbere nta bikoresho ifite. Mu by'ukuri ibi byo birerekana iki, bigamije iki? Ni uko wenda M23 byaba bigaragara ko ishobora gufata wenda ibikoresho byinshi bya MONUSCO cyangwa se ikagira n'abifata cyangwa hari ikindi kibyishe inyuma? Ukuri ni ukwe bwana Umar Shukurani. Kugaragaza ngo nta bikoresho ubwabyo ibyo ngibyo ni ibinyoma kubera yuko urebye support bakomeza gutanga kubigiye wenda ayo magambo yavugiwe mu by'ukuri navuga yuko ari ukubeshya. Ibindi bintu nabyo wenda nubwo naba ndeviyeho gatoya ariko ibintu nabyo birimo biragaragazwa n'iyi Sadeke murimo murabona, ngira ngo ni wowe wambwiraga kare turi kuganira wenda tutari hano wumbwira yuko bikomeje kuyobera abantu uburyo ubutumwa bwa Sadeke bwakuwe muri Mozambique. Mozambique hari ibyihebe bakaba batereranye kiriya gihugu cya Mozambique bakavuga kandi yuko impamvu nyirizina ngo ari ubukene cyangwa se ari ubushobozi babuze bwo gukomeza gutera inkunga kiriya gihugu mu kurwanya ibyihebe. Ariko nanone Sadeke ikaba iri gutanga ubufasha bwo ku rwego rwo hejuru ndetse bakaba baranavuze ko buzongerwa mu bice bitandukanye bya teritwari zo muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero ibi ngibi byose ni uburyarya bukomeye cyane kuri iyi miryango mpuzamahanga ikomeza n'ubundi kugaragaza mu rwego ariko rwo gukomeza guhungabanya umutekano n'ubundi wa Afurika muri rusange. Yego, kugeza ubu ngubu kubirebana n'ibiri kubera ahitwa Rubaya update zari ni izihe? Kare wari wambwiye ko kugeza ubu ngubu abazalendo bari gusubiranamo bapfa amabuye y'agaciro, bananiwe kuba bakumvikana uburyo bwo kuyagabana. Zo update zigezweho ni izihe bwana Umar Shukurani? Urebye
urebye rubaya magingo yangaya nubundi ntago bafite uburenganzira bwo kuyikontrola kubera yuko harimo hantu naho harimo harajyabera imirwano munsi ku munsi. Bwana Omar Shukrani, reka tugushimire cyane ubwo ukomeza utubere imboni ugenda tugezaho amakuru abagezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba ndetse no mu bindi bice bitandukanye ugenda tubwira ibiraba bigezweho ndetse n'ibiraba biri kuvugwa. Murakoze, murakoze.